ubuhanuzi kuri Afrika indoto dufitiye umugabane wacu byonyine n'ijambo ngo munyafrika haguruka hagurukura bagirane iryo jambo naryo ubwaryo ni jambo ry'ubuhanuzi kuribwira umuntu ufite ibibazo by'imibereho ariko amubwira ngo Imana iravuze ngo hagurukura bagirane rero ubuhanuzi burimo yego ariko si bwose kuko bwinshi buri hanze ku mbuga zitandukanye ko bwagiye buvugwa ariko hari n'ibindi bivugwa ndetse no mu giterane turatekereza ko Imana hari ibindi zakomeza kutubwira mishyo gutegura umugani wa Kristo kugira ngo igihe Kristo azaza asanga umugani wa Kristo yiteguye atabebera harimo umukozi w'Imana benshi muramuzi Reverend Dr. Antoine Rutayisire Antoine Rutayisire usibye kuba umwe mu nshuti za Zion Temple Authentic Word Ministries Antoine Rutayisire ahagarariye abavuga butumwa batandukanye bigishije muri iki giterane ndetse yari no muri Afrika haguruka ya mbere yabaye undi mwihariko nuko igiterane cya Afrika haguruka kitazabera noneho kuriza muri Zion Temple gusa igiterane cya Afrika haguruka nk'inyigisho zimwe zizaba ziri muri Anglican mu Banglicani kubera ubwo bufatanye nanone tuzaba turi mu bufatanye n'itorero Four Square iyo ntabwo ari Zion Temple nanone nuko ngo ni ubufatanye hagati y'amatorero muri iryo yerekwa rya Afrika haguruka nanone n'itorero Calvary nanone ni muri rwa rwego rw'ubufatanye nuko ngo inyigisho zijyanye na no gusengera Afrika no kumenya agaciro ko gusengera Afrika zabera muri Calvary ibyo iza business zibere kuri Four Square izijyanye no n'umuryango nibyerekanye n'umuryango zibere muri Anglican Church mu Anglican hanyuma inyigisho zijyanye na n'uburezi zizabera muri University ya ULK hariya ku Gisozi ibyo byose umuntu yabibona mu rwego rwa partnership mu rwego rwa partnership no kumva ko Afrika haguruka atari ya Zion Temple yego niho yerekwa ryavukiye duhagaze ku bitugu by'abakomeye ni chapitre yandikiwe urubyiruko ndetse n'abayobozi bariho mu nzego zitandukanye uyu munsi gutekerereza ejo hazaza kuko umugabane wa Afrika niwe umugabane the youngest continent ufite urubyiruko rwinshi ese urubyiruko rw'ejo muri izo sekiteri zose rurimo gutegurwa gute turategura abacuruzi b'ejo hazaza mu myaka 25 gute turatekereza gutegura ababyeyi bo mu miryango mu myaka 25 gute abakozi b'Imana mu myaka 25 barategurwa gute abapasteri b'ejo hazaza niko navuga abarezi b'ejo hazaza barategurwa bate hakabaho na chapitre ivuga ngo the role of the church in discipling Africa uruhare rwa Afrika mu gutegura uruhare rw'itorero mu gutegura Afrika y'ejo hazaza Zion Temple ni itorero ryavutse mu murimo w'ijambo ry'ukuri ijambo ry'ukuri niyerekwa mushumba mukuru intumwa Dr. Paul Gitwaza yahawe bari mu bihe by'amasengesho Imana imubwira yuko imuha ijambo ry'umurimo w'ukuri mu ntego yo gutegura umugeni wa Kristo ku isi ntabwo yari azi aho bizabera nta nubwo yari azi igihe nyacyo nubwo yari umwana wavutse mu muryango w'abakristo kandi akomeza gukorera Imana mu buto bwe ariko igihe kimwe ageze mu rugendo yerekeza aho yatekerezaga ubuzima bwe bwajyaga Imana iramubwira ngo umurimo w'ijambo ry'ukuri ugomba gutangirira mu Rwanda yabyibajijeho kuko u Rwanda rwari igihugu cyari kivuye mu mwijima mu icuraburindi hari nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi igihugu ari umuborogo abantu harimo imfubyi igihugu cyarasenyutse nta buzima buhari Imana irambwira ngo jya mu Rwanda kuko aho niho uzakorera uriya murimo wongere utange ubuzima uko niko umurimo wa Zion Temple waje gutangira aza mu gihugu cy'u Rwanda ahageze cyari kiri muri kawo cyari mu busa Imana itangira kumukoresha n'abandi bakozi b'Imana batandukanye
imana yari yohereje muri kino gihugu hatangiye igicaniro cy'amasengesho ndetse nihuriro ry'amatorero hari igicaniro cyaberaga ku nkuru nziza gihuza amatorero yose umushumba mukuru intumwa Dr. Paul Gitwaza hamwe n'abandi hatangira igikorwa cyo gusengera igihugu mu nguni zacu zose no kugihanurira uko niko Zion Temple yaje kuvuka muri 1999 imaze kuvuka yatangiriye hano I Kigali itangira ritoro rimwe kugeza uyu munsi wa none nyuma y'imyaka 25 rimaze kugera mu bihugu 135 muri bihugu 135 hari ubundi buzima butandukanye aho Zion Temple igera ariko by'umwihariko mbaze mbabwira yuko Zion Temple nkuko tubibabwira iyo dutera ntabwo nta hantu handitse church ni Zion Temple Celebration Center ni umusozi w'amasengesho abantu bahuriraho kugira ngo bahimbaze Imana tuyihimbaza dushingiye ku byo yakoze tuyishimbaza dushingiye ku umugambi Imana ifite kugira ngo tushobore kuwamamaza binyuze mu mwijwi ry'ubuhanuzi Zion Temple rero imaze kubaho yahinduye ubuzima bw'abantu benshi igihugu cyari gisenyutse nyuma ya genocide hari hakenewe reconciliation hari hakenewe kongera kunga imitima y'abanyarwanda ubwabo no kongera kuyunga n'Imana hari hakenewe kubakwa igicaniro kuko igicaniro cyubatswe ubuzima burahinduka igicaniro bibiri tubwira ko igihe cya Noah nyuma y'umwuzure yongeye kubaka igicaniro Imana ihumurirwa neza Imana irarahira ishiraho ihamira bwa ngo uhere n'umunsi wa none ntabwo nzongera kurimbuza isamazi hazaho wa mukororombya nk'ikimenyetso mu Rwanda rero habonetse igicaniro Imana yagihindura ubuzima bw'abanyarwanda bugenda buhinduka buva mu mwijima bujya mu muco buva mu buzima bwari budafite ibyiringiro bugana mu buzima bufite ibyiringiro uko niko itoro ryatangira hano mu Rwanda rya Zion Temple rikwira mu bihugu bigera ku 135 kugeza uno munsi wa none Zion Temple ryatangira itoro rimwe ariko rimaze kuba amatorero nanone agera ku 135 ari mu migabane y'isi yose ibyo ni Imana yabikoze mu mugambi wayo ya kugeza uyu munsi wa none nyuma y'imyaka 25 Zion Temple itangiye ubuzima bwarahindutse Imana yagitanga ihishurirwa mu buryo bwagutse harimo na Afrika haguruka tuza kubabwiraho ariko mu gihe cy'imyaka 25 ihari imbere nanone Zion Temple ifite intego yihariye kugira ngo hari bihanda bitanu tugomba guhangana nabyo muri ibyo bihanda bitanu hariho namabuye atanu nka yayandi David yakoresheje ubwo yatsindaga igihanda cya Goliath muri ibyo bihanda bitanu harimo igihanda cyo kuramya ibigirwamana cyo kuva ku mana igihanda cyo kuramya ibigirwamana ico gihanda ibuye tugomba kugiteresha nuko tugomba kuvuga ubutumwa bwiza abantu bari baravuye ku mana bakagaruka ku mana igicaniro kikongera kigasanwa ubuzima bw'Imana bukongera bukaza Imana igahumurirwa neza ya tukongera tugakomeza kwagura umurimo w'Imana dushinga amatorero hirya no hino igihanda cya kabiri ni igihanda cy'ubujiji Zion Temple abantu benshi bayigaramo ntabwo gusa ritorero ahubwo bayifata nk'ishuri rya university urebye inyigisho zigirwamo higishwamo inyigisho zihindura ubuzima bw'abantu abantu bakava mu kutamenya bakakira umuco w'Imana ikindi gihanda ni igihanda cy'inzara igihanda cy'ubukene Zion Temple yigisha abantu gukora kugira ngo bave mu bukene
kuko ijambo ry'Imana tuvuga ngo tuvuge yuko abakiranutsi bazagubwa neza bazatungwa n'imirimo y'amaboko yabo. Rero Zion Temple itoza abantu gukora. Abantu benshi baje muri Zion nta mirimo bagira, ariko uyu munsi wa none bamwe bafunguye amakampani, abandi Imana yaguye business zabo bitewe n'inyigisho bahabwa muri Zion Temple. Rero icyo ni gihanda cy'ubujiji binyuze mu gutoza abantu kumenya Imana, mu gutoza abantu binyuze mu cyo twita discipleship. Hari inyigisho mu byiciro mu nzego zitandukanye. Icyiciro cya mbere, cya kabiri, cya gatatu, cya kane, cya gatanu, iyo umuntu azirangije azivamo azi icyo gukora, azi icyo Imana yamuhamagariye, icyo azaba cyo hano ku isi. Harimo igihanda cy'ubuzima. Ubuzima dukeneye ubuvuzi buteye imbere. Uretse gusa ubuvuzi buteye imbere, ariko n'uburyo tugomba gutwara imibiri yacu. Bibiliya iratubwira ngo imibiri yacu ni urusengero rw'Umwuka Wera, kandi tugomba kuba dufite ubuzima bwuzuye. Ubuzima bwuzuye mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'umubiri, ndetse no mu bugingo. Dufite amarangamutima meza, dufite umwuka mwiza, dusabana n'Imana, kandi dufite n'amagara mazima. Hakabaho n'igihanda cy'ubutabera, cya justice. Zion Temple ni itorero ritegura abantu, abamisiyoneri, kugira ngo bajye ku misozi irindwi. Muri iyo misozi irindwi, uwa mbere n'imiryango, kugira imiryango yacu ishobore kubakwa neza. Uwa kabiri n'uburezi, kugira ngo abana bacu barerwe neza. Uwa gatatu n'umusozi w'idini, kugira ngo tugire abaramyi, abantu bazakorera Imana neza bayiramya. Hariho ndetse n'umusozi wa politiki. Ku musozi wa politiki niho hariho ubuyobozi bwiza. Iyo ubuyobozi bwiza buri mu gihugu, Bibiliya iratubwira ngo abakiranutsi bagwiriye mu gihugu, igihugu kigubwa neza. Igihugu gikeneye abakiranutsi, gikeneye ubutabera, imanza zitabera, kuko Imana yacu umucamanza utabera. Bene data, Zion Temple nababwira yuko atari idini, ahubwo ni umugambi w'Imana ku isi, kuko dufite mishiyo yo gutegura umugeni wa Kristo, kugira ngo igihe Kristo azaza azasanga umugeni wa Kristo yiteguye atabebera, binyuze mu nyigisho zitandukanye, binyuze kuri iyo misozi irindwi nari maze kubabwira, binyuze mu guhangana n'ibyo bihanda bitanu maze kubabwira. Dufite n'amabuye atanu yo gushobora kubitsinda nk'uko Dawidi yanesheje Goliyati. Bavandimwe, nababwira kuko umugambi wa Zion Temple ni mugari, ni muremure, kugeza ubwo Kristo azagaruka agasanga itorero rya Kristo ryiteguye. Ni ukuboko Imana ikoresha kugira ngo ibashe gutegura itorero rya Kristo, ariko kandi rikorera no mu misozi, kuko ubuzima bwacu Zion Temple nk'uko nabibabwiye n'ubuzima tubamo hanze. Ku cyumweru tukajya muri celebration, iyo tumaze kwiga za nyigisho tukajya mu buzima busanzwe, mu kazi ugiye gukora, niba ari mu burezi, niba ari no mu buhinzi, niba ari mu miryango, ku bijyanye n'imibanire, niho ubuzima bwa Zion Temple bwa authentique, ubuzima nyakuri bw'umukristo nyakuri bubera hanze. Iyo tuje mu rusengero tuba tuje guhimbaza Imana no kuyiramya no kongera kuyumva, hanyuma tugataha. Ngiyi impamvu Imana yaduhaye guhishurirwa n'uyu mugambi wa Afrika haguruka, kugira ngo dushobore guhagurutsa Afrika. Ubuzima bw'umuntu iyo buhagurutse, urugo rwe rugahaguruka, umuntu akava mu bujiji, akava mu ndwara, akagira uburenganzira n'ubutabera. Mbabwije ukuri, icyo gihe ubuzima nyakuri buba butangiye. Niyo mpamvu tubwita kuko ari ubuzima nyakuri. Murakoze, nkaba mbashimiye gutega amatwi, kandi mbabwira yuko umugambi w'Imana ikoresha Zion Temple urakomeje, kandi icyo Imana yaduhamagariye niyo yagitangiye muri twebwe, niyo kwizerwa, kandi izagisohoza. Murakoze. Turashima Imana ko dushoboye kugira gahunda yo
kuganira no kwibukiranya amateka ya Afrika avuka imyaka 25 kwa ngo uyu mwaka irabibaye kumushura biraza kubibaye kumushura ya 25 izaba itariki enye kugera 11 z'ukwa munani kwezi gutaha uko kwezi kiragwatana ubundi Afrika avuka itangira mu mwaka wa 2000 yari message imeze nk'ari message cyangwa ijwi rirangurura rimeze nk'ubuhanuzi umuhanuzi avuga ibirango umuntu bizaba akamubwira amagambo amusubiza n'ibyiringiro yuko ijambo Afrika avuga ryumvikanye mu mwaka wa 2000 mu by'ukuri aho ryavugiwe mu Rwanda ryari ijambo rigoye kumva icyo risobanuye Rwanda ukurikije amateka yacu niko igihugu cyari kimeze n'imitima yacu nk'abanyarwanda uko yari imeze ryari ijambo rigoye kumva kwakira kwiringira ngo ngo rero Afurika ubwo yatangiye ari ijwi rirangurura ijwi ry'ibyiringiro a message of hope ibyiringiro ku bantu basaga naho ibyiringiro biri kure ibyiringiro byo kubaho ibyiringiro byo kongera kwiyubaka ibyiringiro byo gusubizwa agaciro ka muntu Afurika ubwo itangira muri ubwo buryo mu mwaka w'2000 nyuma yaho hakurikiraho imyaka yakurikiyeho igera kuri 5 mesaje zari zo kwiyunga kuko aho amateka uko umuzi w'amateka y'u Rwanda wari uri hari mu macakubiri ashingiye ku moko ashingiye kuri ubuyobozi bubi bwaje kuvamo jenoside yakorewe abatutsi twese tuzi ko turi abanyarwanda ibyo twanyuzemo haza rero mesaje z'ibyiringiro bishingiye mu kwiyunga no gukira ibikomere reconciliation and healing icyo kiba icyiciro cyakurikiyeho imyaka yakurikiyeho umva urugendo rw'imyaka 25 ni rurerure tuva mu gihe muri periode ya mesaje y'ubuhanuzi ihamagarira abantu kwiyunga ina declaring cyangwa se yamamaza gukira kw'ibikomere twinjira mu yindi periode ya Afurika haguruka cyane cyane yari kuri kwigirira icyizere kuko ngo ijwi nanone rirangurura ry'ibyiringiro rivuga ko umuntu akwiriye kwigirira icyizere natwe twari mu ishusho y'Imana twaremwe n'Imana turi abantu nk'abandi noneho aho ngaho niho habaye cyane cyane urujya n'uruza rw'abanyafurika baza muri Afurika avuka urumva yatangiriye mu Rwanda ariko igera ahantu noneho ya mesaje y'ibyiringiro itangira kwinjira kugera ku bihugu duturanye ndetse n'ibindi bihugu bigize umugabane wa Afurika abantu batangira kuza icyo gihe u Rwanda rwatangiye guhinduka mu mwaka wa 2012 mu mwaka wa 2013 ya mesaje y'ibyiringiro itangira kugira ibihamya ubuhamya ibintu bihamya ko iby'Imana yakoreye ahandi iby'Imana yakoresha abandi natwe yabidukoresha ariko twibukiranye urumva ni Afurika ahubuka si Rwanda ahubuka ariko aho Imana yahisemo ko bibera ibinyuze mu mukozi mu mushumba mukuru wacu wagize iyerekwa naha mu Rwanda Imana rero iyo kwiringirwa u Rwanda rurahinduka kuko twese tuzi amateka y'u Rwanda uko rwahindukaga kandi akaba ariho ubutumwa buvugirwa bwa Afurika haguruka biba urugero rwiza ibingobyi y'iryo jambo rya Afurika haguruka ushatse kureba ishusho ukuntu Afurika yahaguruka akaza mu Rwanda si ibyahakorerwa gusa ubwo ni ubutumwa bwahavugirwaga ibiterane birakomeza bihita byitabirwa n'abantu baturutse muri Congo Uganda mu Burundi Tanzania muri Nigeria Afurika y'Amajyepfo Zimbabwe Mozambique Gabon Mauritania Sierra Leone ibihugu bitangira kuza baza bakumva iyo mesaje y'ibyiringiro
message ivuga umucyo ahari umwijima nabo ari message ya barayakira tuvaho ngaho twinjije mu kindi kiciro aho twaho Afrika haguruka yaje ifite message yo kwereka abanyafrika imbere ibereka imbere ibereka guhinduka kwa Afrika muri sphere mu bice birindwi nkuko Pasteur Jerome yarabivuze ngo ngo guhinduka k'ubuzima bw'umunyafrika muri rusange mu buryo bwose ubukristo bukagaragara indangagaciro za gikristo zikagaragara mu bucuruzi hakabaho impinduka kagaragara mu muryango uko twubaka imiryango yacu uko turera abana indangagaciro za gikristo naho zikaba zagira impinduka zizana nanone muri sphere y'uburezi uko turera abana uko tubatoza uko barerwa mu mashuri uko bahabwa indangagaciro ibyo nanone bikavoma mu ndangagaciro za gikristo bigakomeza bikajya ku muri sphere y'amadini uburyo abantu bayoboka imana uburyo abantu baramya imana basenga imana bumva imana basobanukirwa imana nanone hakavoma indangagaciro za gikristo kuko tuzi ko iyo umuntu avuze imana bisobanura ibintu byinshi cyane bivuze imana tuyiramya mu buryo butandukanye kuri ihereye mu mateka aho ukajya mu madini atandukanye ibyo ni ibintu bitandukanye ariko Afurika haguruka ni na mesaje zakomeje gutangirwamo zaganishaga abantu kureba indangagaciro za gikristo no kuvomamo ibyatuma umuntu yiyubaka agatera imbere yenda aha ngaha nagira mbere y'uko ndangiza nababwira cyane cyane ngo aho mesaje zari zigeze ziganisha urugero nk'iyo uyu mwaka yavuga ngo duhaguruke twubake haguruka wubake harimo ibintu umuntu yavuga bitatu icya mbere hari uruhare rw'imana ariho twavuze indangagaciro z'ubukristu tuvana muri bibiliya yera twemera ko yahumekewe n'umwuka w'imana aho tuvana sense cyangwa se sense ya responsibility kuvuga ngo uzana impinduka ari uko wafashe inshingano zawe ukazihagararamo neza yaba ari ku mu bantu bacuruza bakabikora kandi bakabikora neza na excellence nk'uko imana yacu ari imana ya excellence yaba ari abubaka imiryango uko dushaka uko dutoza abantu imiryango yacu uko twitwara nanone bakabikora bafite sense ya responsibility kuko imana yaraturemye turi mu ishusho yayo iduha ubwenge ishyiraho ko abantu bazororoka binyuze mu muryango irawurema yuha ishusho yawo n'ahantu hagomba kugaragara ku mana ariko tugafata responsibility si ibintu biza ngo bibe gusa bigakomeza bikajya mu burezi nanone indangagaciro za gikristo amashuri agenda abaho aho umuntu yasubiza amaso inyuma akareba amashuri menshi yagiye ashingwa n'ibigo bya gikristo ariko nanone amashuri yigisha ubwenge agasiga indangagaciro iruhande amashuri arera abantu bazi ubwenge ariko badashobora kwitwara neza muri sosiyete bashobora gukora ibintu bitari byiza nk'uko amateka ya Afurika agenda bitwereka iyo urebye ibihugu byinshi bya Afurika si uko bihuze abantu bize bafite ubumenyi bwa shimi bafite ubumenyi bw'imibare ahubwo habura indangagaciro iyo urebye urugero ruswa mu bihugu bitandukanye nyinshi icyo ukeneye cyose serivisi yose ukeneye kandi bayaka abenegihugu bafite ubwo burenganzira ku bintu bafitiye uburenganzira ukajya ku buryo ubucuruzi bukorwa abantu bakoreshwa bavanwa muri Afurika bakagurishwa bifitanye isano n'amateka ya Afurika usanga Afurika ari umugabane ukwiriye kwihapore ariko aha ngaha muri Afurika haguruka bikazira mu ijambo ry'Imana muri Yesaya igice cya 40 umurongo wa mbere avuga ngo humuriza ubwoko bwanjye comfort my people kubera umugabane wa Afurika ibyo wanyuzemo mu mateka menshi y'ubukoroni n'ibindi byagiye bikurikiraho ijambo ry'Imana kuko navuze ngo Afurika haguruka ni ijwi rirangurura ry'ibyiringiro Afurika haguruka ije ihumuriza abanyafurika ibabwira ngo mukomere muhaguruke
mwiyubake ejo hanyu hashobora kuba heza muramutse mwumvishe ijambo ry'Imana kandi mukaryumvira. Narangirizaho ibyo ngiye turaza kubiganira. Itambutse ni igitabo cyateguwe na Authentic Word Ministries Zion Temple Celebration Center. Ni igitabo cyitwa Africa Arise and Shine, a 25-year journey of awakening the continent. Africa haguruka urabagirane, urugendo rw'imyaka 25 yo guhagurutsa uyu mugabane wacu wa Afrika. Ni igitabo rero kirimo ibice bitatu, harimo igice cy'amateka, bimwe mu by'abambanjirije bavuzeho amateka y'ukuntu uyu murimo watangiye, ukuntu Afrika haguruka yatangijwe mu Rwanda. Ni igitabo nanone kivuga present cyangwa se ibi bihe turimo, aho igiterane kigeze uyu munsi nk'uko Pastor Robert yarabivuze, uko hagiye habaho impinduka mu myigishirize cyangwa se inyigisho zatangwaga n'ibyagiye biba mu giterane. Hakabamo igice cy'ejo hazaza, future, cyangwa se ibyo twifuriza uyu mugabane wa Afrika, ibyo twifuriza ejo hacu hazaza nk'abanyarwanda, yego ariko nk'abanyafrika. Ni igitabo nanone kireba impact cyangwa se ibifatika byabaye muri iki giterane mu buryo bufatika, imibare. Harimo ndatanga ingero zihuse ariko hari byinshi, kubera ko iyo urebye imyaka 25 iki giterane kibaye, ni imyaka abantu basengaga, abantu basengeraga u Rwanda, basengeraga umugabane wa Afrika, bigaga ku buryo bahindura ubuzima bwabo, uburyo bahindura uyu mugabane. Ni imyaka 25 hafi iminsi 10,000. Ibintu rero byabaye muri iyo minsi hafi 10,000 ni ibintu byinshi, ntago byose byajya mu gitabo kimwe, na ama editions menshi, ariko hari ibikorwa bifatika byagiye biba. Bimwe mu byihuse, hari amashuri yagiye atangizwa, hari za businesses abantu batangiye, abantu bitabiriye iki giterane, kuko iki si giterane kireba iby'umwuka gusa cyangwa iby'iyobokamana gusa. Ni igiterane, ni nk'amahugurwa abantu babaje, abantu babaje kwihugura mu bucuruzi, babaje kwihugura mu burezi, abantu babaje kwihugura no mu myizerere. Abapasiteri baza muri iki giterane ku musozi, ibyo twita umusozi cyangwa se sekiteri y'idini, abapasiteri baje bigishwa uburyo bayobora amatorero yabo neza. Hari abagiye batangiza amatorero cyangwa se ibyo twita za ministeri, imirimo bakora. Hari ibifatika. Turebye imwe mu mibare y'ibyabaye muri iki giterane imyaka 25, dusanga abantu hafi 10,000 barakijijwe, abantu hafi 408,000 barabatijwe. Iki giterane cyitabiriwe n'abantu hafi 279,000. Iki ni igiterane, ubutumwa bwavugiwe muri iki giterane bwarebwe byibuze inshuro 440,000,000 ku isi hose. Ni ku mbuga nkoranyambaga, media coverage, n'uburyo inyigisho z'iki giterane zagiye zitambuka, imibare dufite itwereka iyi myaka itambutse kuva twatangira gukoresha streaming, kuko hari imyaka igiterane nanone cyabaye ari amakasete gusa, abantu bafata amakasete bakayohereza bene wabo hanze, ariko kuva twatangira streaming, kuva twagira radio na televiziyo byacu, ubutumwa bumaze kurebwa inshuro zirenga 440,000. Ubu ni ubutumwa rero bumaze kurenga u Rwanda bukagera mu Banyafrika,
kuko iki gitaramo gikurikirwa kuri Star Times ahantu Star Times igera kuri Canal Plus aba nabantu bitabiriye iki giterane muri imyaka ishize bagiye basubira iwabo nkuko Pastor Robert yabivuze bagiye basubira iwabo ibintu bigishijwe bakabishyira mu bifatika mu bikorwa abubatse amashuri abatangije ubucuruzi mu bihugu byabo muri communities zabo iki giterane cyagize impact rero Authentic Word Ministries yafashe icyemezo cyuko yatanga incamake y'ibyabaye mu gitabo ngira ngo turabizi ushobora kuba ntari buvuge neza hari imvugo yo mu gifaransa ivuga ngo les paroles s'envolent et les écrits restent amagambo turayavuga akaba yaguruka akagenda ariko ibyanditswe bihoraho kwandika rero ni intwaro ikomeye yo gusigasira amateka yacu amateka yacu nka Authentic Word Ministries kandi turatekereza ko cyatari cyo gitabo cyonyine ariko twatekereje ko kuri isabu kuri imyaka 25 hasohoka igitabo gitanga mu ncamake ishusho ya y'uyu murimo y'iki giterane hari n'abantu baba batazi ibituvuga by'imisozi bati imisozi niki iki gitabo nanone gisobanura imisozi niki kireba imisozi ku rwego rwa Afrika ese umusozi w'umuryango kuri Afrika uhagaze ute watangiye ute uhagaze ute ese kuri governance ku buyobozi muri Afrika bwari bumeze bute nyuma y'ubukoloni uyu munsi ubuyobozi bumeze bute iki gitabo kireba iyo misozi ariko kikareba no kuri party ya future igice cya future iki gitabo kikareba ibyiyumviro cyangwa se ibitekerezo tugomba gutekereza harimo amashapitre amwe namwe nka Africans connecting in destiny abanyafrika guhuriza hamwe kugira ngo ejo hacu hazaza nk'abanyafrika hazaba ari heza hariho chapitre yitwa standing on the shoulders of the great duhagaze ku bitugu by'abakomeye ni chapitre yandikiwe urubyiruko ndetse n'abayobozi bariho mu nzego zitandukanye uyu munsi gutekerereza ejo hazaza kuko umugabane wa Afrika niwe mugabane the youngest continent ufite urubyiruko rwinshi ese urubyiruko rwejo muri izo sekteri zose rurimo gutegurwa gute turategura abacuruzi bejo hazaza mu myaka 25 gute turatekereza gutegura ababyeyi bo mu miryango mu myaka 25 gute abakozi b'Imana mu myaka 25 barategurwa gute abapasteri bejo hazaza niko navuga abarezi bejo hazaza barategurwa bate hakabaho na chapitre ivuga ngo the role of the church in discipling Africa uruhare rwa Afrika mu gutegura uruhare rw'itorero mu gutegura Afrika y'ejo hazaza itorero na ahantu abantu benshi ntabwo tureba Zion Temple turavuga amatorero yose turavuga umubiri wa Kristo amatorero na ahantu abantu bose bajya ku cyumweru abanyafrika na abantu bagira imyizerere mwiyobokamana abantu bajya gusenga ku cyumweru mu matorero atandukanye ntabwo tureba Zion gusa ese barimo kubwirwa iki baratozwa gute kugira ngo ejo hazaza ha Afrika ejo hazaza h'ibihugu byabo nitureba u Rwanda gusa bategurire ejo hazaza niyo mpamvu iki gitabo cyanditswe kugira ngo kigishe kibashe bamwe gusobanukirwa amateka no kumva intumbero kuko mu bice bya nyuma hariho n'inzozi dufitiye umugabane wa Afrika hari parti twise prophecies for Africa ubuhanuzi kuri Afrika indoto dufitiye umugabane wacu ya muncamake igitabo rero kiri mu misiri imbere kiraba cyahageze kizagurishwa kuri Zion Temple ariko kizagurishwa no mu yandi ma libraries cyangwa se aho bagurisha ibitabo muri Kigali vuba hangaha ku mbuga nkoranyambaga tuzabibamenyesha guko twabigaruseho Zion Temple ikora ku misozi itandukanye ariko by'umwihariko uretse ubuzima bw'ubusabane n'Imana no kongera gusabanisha abanyarwanda ndavuga abanyarwanda kubera ko niho yatangiriye ariko nahigeze hose abantu barongera kandi bakiyunga ryajwe ry'ibyiringiro rituma abantu bongera kwiyunga bari bafite amacakubiri ico ni kimwe turabona u Rwanda rwarahindutse uruhare rwa Zion Temple mu bumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ni iki si ku mutima
nishimwe du celebrating atuvuga tuti kubera ubutumwa bwiza ubutumwa bwa authentic bwatumye abanyarwanda bongera kwiyunga ariko nanone ntabwo gusa ari muri urugo rwego rw'ubwiyunge no mu rwego rw'uburezi Zion Temple ifite ibigo by'amashuri yatangiye kandi naho twigisha indangagaciro za gikristo n'ubumenyi busanzwe dufite ibigo bitandukanye hirya no hino mu gihugu uhereye ku rwego rwa nursery school primary ndetse na secondary ndetse dufite na projet ikomeye cyane ya ishuri rya université ryitwa Aku Authentic Kingdom University ya nanone dufite ibindi dushimira Imana ku bijyanye n'ubuzima nkuko twabivuze mbere ubuzima ni kimwe twitaho dufite ibigo nderabuzima bituma twita ku buzima bw'abanyarwanda kugira ngo aho turi babashe kubaho bafite ubuzima buzira umuze nanone twintervena mu kumusozi w'itangazamakuru dufite radio na television bituma bwa butumwa bwiza dufite busakara bukagira ku bantu benshi kandi ubuzima bwabo bugahinduka izo ni impamvu zikomeye ariko kandi no muri social no kuvuga no kubanisha nibyo natangiye social ifitanye isano na reconciliation ariko mu gihe habaye ibibazo bitandukanye Zion Temple ifata ya mbere mu rwego rwo gutabara mu rwego rw'ubufatanye n'ubuyobozi bw'igihugu Zion Temple irimo hari ibikorwa bitandukanye tugenda dukora dufite rero byinshi bisaga nkuko twabivuze imyaka 25 iminsi irenga 10,000 ubuzima bugenda buhinduka uko bukeye n'uko bwije hari abana bavutse muri iyo myaka ubu n'abagabo benshi barangana na bamwe barahangaha ubuzima bwabo bwarahindutse n'aba authentique umusozi wose bahagazeho bajyana aho ubwami bw'Imana murakoze nitanu ubundi ibiterane byagiye biba bya Afrika haguruka byabaga bifitanye isano nuko ubuzima bw'abantu bumeze nuko nabanje kubivuga igiterane cy'uyu mwaka rero twizihiza imyaka 25 nanone kijyanye nuko naho tugeze ndabaha urugero zimwe mu nyigisho zidasanzwe zo muri iki gite zo tuzumva muri iki giterane zizaba ari zijyanye n'uruhare rw'Abanyafurika baba muri diaspora mu kubaka umugabane wa Afurika mu buryo butandukanye muri za sphere zose nk'uko twazivuze uko ari zirindwi mu burezi aho bagiye guhaha ubumenyi Bibiliya hari iki bivugaho hanyuma ubwo bumenyi bakabugarura bugakoreshwa kubaka umugabane wacu wa Afurika aho bagiye barakora barunguka ibyo bungutse bagakangurirwa kubyubakisha kubikoresha kubaka umugabane wa Afurika aho bagiye hariho hose bakamenya ko iwabo ari muri Afurika ngo amazi arashyuha ariko ntiyibagirwa izindi nyigisho zirimo zijyanye n'ubuzima bw'urubyiruko bamwe mu bigishwa bahari ni abantu b'inzobere mu guhugura urubyiruko kubaho ubuzima bufite intego bufite agaciro nkuko tubizi muri iyi minsi
hari icyorezo ngira ngo tutayobewe kijyanye na abuse y'ibiyobyabwenge. Zimwe mu nyigisho tuzakurikira tuzazigezweho n'abantu b'abahanga bazi bigisha ibintu bijyanye no kwirinda ibiyobyabwenge, kwirinda ububi bwabyo, ndetse no na rehabilitation y'abantu baba barabigiyemo, uburyo bashobora kubivamo, uburyo bashobora guhindura ubuzima bwabo. Hazaba hanone hari inyigisho zijyanye na n'umuryango, icy'umuryango uri cyo n'agaciro dukwiriye kuwuha, nanone binyuze mu ijambo ry'Imana. Hari abigisha rero batandukanye, dufite abigisha batatu bakomoka mu gihugu cya Nigeria. Umwe yitwa Dr. Philip, aba muri Amerika, ni umunyamategeko ariko yiyeguriye kwigisha guhugura Abanyafurika no kubakangurira kwitangira umugabane wabo. Dr. Philip Gbinjesu. Wa kabiri yitwa Yemi, Pastor Yemi Adefarasi, nawe umuhamagaro we ni ukwigisha Abanyafurika kwakira inshingano zabo, bakakira bagakora inshingano zabo nk'uko Imana ibidusaba. Inshingano zacu nk'Abanyafurika iyo tuzifashe zizana impinduka, transformation, mu bintu bitandukanye, mu misozi itandukanye nk'uko bakomeje kubivuga. Dufite nanone abigisha, umwigisha abigisha baturuka muri Ivory Coast, Côte d'Ivoire, nabo bazabigisha cyane cyane mu gusenga, ubumwe bwo gusenga, gusengera hamwe, abantu basengera ibihugu, abantu basengera imiryango yabo, abantu basenga umusozi w'uburezi, abantu bigisha abana bakabatoza no gusenga n'inzira y'Imana, kuzana indangagaciro binyuze mu gutoza abantu mu gusenga. Tuzabana nanone dufite umwigisha w'umuprofeseri w'umudamu witwa Professor Obi Parks, uba muri Amerika, ni umwirabura w'umunyamerika, na mugenzi we witwa Dr. Samuel Hayes, nawe ni umwirabura w'umunyamerika. Nkuko twakomeje kubivuga, Afurika haguruka si iy'Abanyafurika bari ku mugabane wa Afurika, ahubwo ireba n'abantu bafite inkomoko muri Afurika. Abo rero nabo bumvishije iyerekwa rya Afurika haguruka ribareba, baraza, nabo bazaba bari mu bigisha tuzaba dufite, bazaba bigisha cyane cyane ku musozi wa business, ku bintu bijyanye n'ubucuruzi, ubucuruzi burimo indangagaciro, burimo gucuruza abantu icya mbere bacuruza na excellence, ikindi bacuruza bakurikije indangagaciro za Gikristo. Yenda umuntu yakwibaza ati se gucuruza ukurikije indangagaciro za Gikristo ni gute? Icya mbere ni ukuba honest, integrity, ubunyangamugayo. Ubunyangamugayo mu bikorwa byo dukora. Aha twavuga ko bagaruka ku kintu cy'uko ubunyangamugayo bubuze ku isi, nabwo buracuruzwa. Iyo turebye inkomoko y'ijambo credit muri bank, muri banking, credit ifitanye isano na credibility, ni ubunyangamugayo. Umuntu akuguriza iyo ufite ubunyangamugayo. N'uyu munsi rero abantu bashobora gucuruza neza ni abantu bacuruza bafite ubunyangamugayo. N'inyigisho zagiye zihindura ibihugu mu mateka y'isi, aha rero nabo bazaba batugezaho izo nyigisho. Nkomeze bavuze bati undi mwihariko w'iki giterane cya ku nshuro ya 25 ni partnership cyangwa se imikoranire y'amatorero. Afurika haguruka muri iyi myaka yose ishize yagiye urumva byatangiriye muri Zion Temple, irakomeza amatorero ahangaha, ariko igera no hanze y'u Rwanda, igera ndetse no mu bihugu biri hirya y'umugabane wa Afurika. Aha rero haje kuvuka ubufatanye bw'amatorero yakiriye iryo yerekwa rya Afurika haguruka. Aba navuga ko uyu mwaka dufite abantu benshi cyane baturutse mu matorero atandukanye mu bihugu bitandukanye bya Afurika ndetse no hanze ya Afurika, bakaba barakiriye kandi barinjiye mu bufatanye na Zion Temple na Authentic Word Ministries muri iryo yerekwa rya Afurika haguruka. Tuzaba turi kumwe n'abantu bavuye mu gihugu cya Gabon, umushumba abapasiteri, tuzaba turi kumwe n'abantu baturutse mu gihugu cya Tanzania abapasiteri, igihugu cya Malawi abapasiteri, igihugu cya South Africa nabo bakiriye iryo yerekwa, batangiza n'ibikorwa bya Afurika haguruka tutanaziranye, kubera kugira umutwaro
usa n'uAfrika haguruka wo guhagurutsa Afrika wo kubwira abanyafrika inshingano zabo no kubabwira message y'ibyiringiro hazaba hari nanone abaturutse mu gihugu nk'uko nabivuze kare cya Ivory Coast kuko ngo hari ubufatanye mu buryo budasanzwe none tugarutse hano mu Rwanda undi mwihariko nuko igiterane cya Afrika haguruka kitazabera noneho kuriza muri Zion Temple gusa igiterane cya Afrika haguruka nk'inyigisho zimwe zizaba ziri muri Anglican mu Anglican kubera ubwo bufatanye nanone tuzaba turi mu bufatanye n'itorero Four Square iyo ntabwo ari Zion Temple nanone nuko ngo ni ubufatanye hagati y'amatorero muri iryo yerekwa rya Afrika haguruka nanone n'itorero Calvary nanone ni muri rwa rwego rw'ubufatanye kwangwa inyigisho zijyanye na no gusengera Afrika no kumenya agaciro ko gusengera Afrika zabera muri Calvary ibyo iza business zibere kuri Four Square zijyanye no n'umuryango nibyerekanye n'umuryango zibere muri Anglican Church mu Anglican hanyuma inyigisho zijyanye na n'uburezi zizabera muri University ya UNK hariya ku Gisozi ibyo byose umuntu yabibona mu rwego rwa partnership mu rwego rwa partnership no kumva ko Afrika haguruka atari ya Zion Temple yego niho yerekwa ryavukiye binyuze mu mushumba mukuru waryo ariko birimaze kugera hirya no hino kandi rirakirwa neza ikindi kintu nakongeraho kijyanye na appreciation uburyo zakirwa usibye gusiga icyo kintu cyo duhuriyeho tukumva ko nk'umubiri wa Kristo nk'amatorero ari ikintu tugomba gufatanya tugakora neza navuga impinduka mu bantu ya SG yabivuzeho ibigo byagiye bishingwa ariko iyo urebye nka televiziyo yatangiye yavutse muri Zion Temple muri Authentic Word Ministries navuga ko ari televiziyo ikurikirwa cyane ya Gikristo hari naho twagiye baratubwira bati ni televiziyo ya family ni televiziyo ishobora kwicaraho umubyeyi ababyeyi bashobora kwicaraho n'abana babo batikanga ngo haraza gucaho ibintu bibakubikoze by'urukoza soni bagakurikira inyigisho zihubaka bumva ko bakurikira n'abana babo bakurikira ubundi iyo urebye umusozi wa media uko wigishwa muri Afrika haguruka wigishwa ariwo namwe muriho wigishwa nk'umusozi ukwiriye kujyana amakuru inspiring amakuru yubaka amakuru y'ibyiringiro atari amakuru atuma abantu biheba amakuru yigisha amakuru ahugura navuga ko iyo nanone arindi achievement ikintu cyagezweho na mu rwego rw'inyigisho za Afrika haguruka inyigisho nziza inyigisho zifasha abantu inyigisho zubaka abantu inyigisho ziha abantu ibyiringiro yenda ni byinshi umuntu yanyuramo yende umuntu yavuga na businesses dufite ama businessmen benshi bagiye bagira bavana inyigisho muri Afrika haguruka bato urubyiruko rukigirira icyizere nyuma yo kwigirira icyizere bagatangira ibikorwa hari abashinze ibigo by'amashuri atari amashuri ya secondaire university ahubwo amashuri ari ku rwego rw'isi yose hari ikigo kiri hirya hangaha gihugura abakozi bohereza mu mahanga bafite ubumenyi bwa software development bakora ibintu by'ikoranabuhanga ibigo hanze bikaza kugura serivisi zabo abenshi bakajyana abakozi babo habayeho n'ikindi kintu umuntu yavuga nawe kifitanye isano n'ibyo kijyanye na mentorship aho muri iryo huriro rya Afrika haguruka hagiye hagaragara abantu bafite ubumenyi noneho bagakoresha urubuga platform ya Afrika haguruka mu guhugura cyangwa gutoza urubyiruko mu buryo umuntu ashobora gutangira business ntarebe ku mbibi z'igihugu cye ntarebe ku mbibi z'umugabane wa Afrika akareba isi yose nk'ikibuga ashobora gukoreraho business ntarundogwe rero na nibyo muri make byo umuntu yavuga kuri achievement za Afrika haguruka ndetse n'umwihariko uyu mwaka Y25
Ubundi imyaka 25 niho hari ikintu gifatika cyo kwerekana nkuko twabitangiye tubivuga byatangiye ari kumvikanisha Afrika haguruka ku bantu batiringira ko nabo ubwabo bahaguruka birakomeza bigera ku gutangira ku guhaba kubwira abantu amagambo yabaha ibyiringiro ko bashobora gukoresha impano zabo ko nta nkomyi bashobora gukora bashobora kwigirira icyizere noneho ubu ngubu hari ibikorwa byo kwerekana abantu batangiye Afrika abantu bavutse Afrika haguruka itangira cyangwa batangiye na Afrika haguruka bamaze kugera kuri akaba ariyo mpamvu nyamukuru yo gukora yubire gushima Imana cyo yenda niyo ngingo ya mbere gushima Imana ko n'urugendo rufite ibihamya ubuhamya bw'ibintu byagezweho mu buryo butandukanye yaba ari ku rwego rw'itorero yaba ari ku rwego rw'abakristo ubwabo yaba ari ku rwego rw'imikoranire hagati y'amatorero rya Zion Temple n'andi matorero yaba ari uburyo Afrika icyo Afrika imaze kuba cyo ndetse ikaba ari na icyo nyiza dukoresha ijambo point of inflection ubwo na ahantu ubugeze ukongera ukubura amaso kareba imbere ukibaza ute se 25 y'imbere izabimeze gute noneho no kureba ati se ko turahangaha 25 imbere izabimeze gute aho rero ndabararikira kuzaba mu giterane kumva intego z'imyaka 25 iri imbere ya Afrika haguruka ibyatambutse ni byiza ni byinshi ibyo twagezeho ni byinshi ariko noneho umwihariko w'ubu ngubu ni ukuvuga ngo is recasting nukongera kubura iyerekwa mu buryo bushashe kuribona mu yandi maso mu yindi sura tureba imyaka 25 iri imbere ese izakomeza ibera mu Rwanda ntizabera hanze ubundi Afrika haguruka yageze hanze yageze muri Ivory Coast yageze muri Gabon yageze muri Afrika y'Epfo yageze Addis Ababa ntabwo kimuka nk'igiterane ngo tugiye kugikorerayo uyu mwaka ahubwo kibayo muri Afrika y'Epfo yitwa VUCA Africa igitangaje muri nanone Addis Ababa naho kiba mu kwezi kwa kabiri cyangwa gatatu ngira ngo kitwa Africa Rise kiba icyo navuze gitangaje nuko kiba muri African Union n'abantu bashinzwe bayobora amasengesho muri African Union niho bajyanye igicaniro niho bajyanye itorero niho icyo giterane kibera kitabirwa n'abantu bakora muri African Union umuryango w'abibumbye wa Afrika kikaba banasengera intego za Afrika z'imyaka 50 nuko ngo ibyo dukora muri mu mwuka bigaragara no mu mubiri kubisanisha no kumenya ibigomba gusengerwa no kugira ngo abakoramo bumve ijwi ry'abantu basenga navuga ko Afrika haguruka yamaze kugera mu bihugu bitandukanye ese cyakwimurwa kikajya handi yenda ni ikintu n'ibintu bishobora kuzaba bitewe nuko Imana yayobora abantu nuko ibyo bihugu byabyiteguye kwakira bene icyo giterane ariko navuga ko Afrika haguruka yageze mu bihugu byinshi bya Afrika mu mwaka wa 2018 nanone basabye abantu bari bahagarariye babaga muri Secretariat ya Afrika haguruka kuza gusobanura muri komisiyo ya African Union ibijyanye na Afrika haguruka aha nabibutsa ko 2015 habaye icyo twise ikiswe Kigali Declaration cyavugaga Afrika haguruka n'intego zayo izarizo mu myaka 10 ubwo mu 2015 zari kuza zikarangira 2024 twinjira muri 2025 barazisaba document barayitanga banabasaba kuyipresenta kuyerekana bagenzi bacu bashoboye kujyayo barayerekana basaba ko bakwinjira muri komisiyo ya African Union cyane cyane y'urubyiruko n'ubu baracyakoreramo
avuga ko rero Afrika haguruka yarasohotse igera hanze yakirwa neza kuko ni ijwi ry'ibyiringiro bya Afrika nta utabyifuza kubyumva nta gutakwifuza kubyumva no kumva icyo bisobanuye ku buzima bwe umuryango we ku gihugu cye urakoze Yes, iki gitabo content kigize cyangwa se amakuru akubiye muri iki gitabo yateguwe na Authentic Word Ministries Zion Temple Celebration Center hanyuma bitegurwa bitunganywa neza na Eclat Publishing ni nayo yagisohoye wenda icyo kintu sine nana kivuzeho vuba hanga kizaba kiri no kuri Amazon kugira ngo nabatari mu Rwanda babashe kukigura kuri Amazon mu bihugu bitandukanye kibagereho ni ubutumwa bwacu abanyarwanda ni ubutumwa bw'abanyafrika n'aba diaspora bamenye iyi nkuru cyo ni kimwe cya kabiri cyanditswe mu cyongereza kuberako cyandikwa gitegurwa n'itsinda ryari ribishinzwe muri Authentic Word Ministries bifuzaga ko icyo gitabo kirenga u Rwanda ntago cyandikiwe abanyarwanda gusa ariko cyandikiwe abanyamahanga ndahagera cyandikiwe abatari abanyarwanda gusa harimo abanglophone nkuko mwarimu bivuze ariko Imana idushoboje cyashyirwa mu gifaransa no mu kinyarwanda nyuma gusa nkuko mushobora kuba mubizi cyangwa wenda mutabizi umushinga wo kwandika igitabo gutegura igitabo n'umushinga ufata igihe ntago byadushobokeye ko cyasohoka muri izo ndimi icyarimwe icyo gihe mu gifaransa mu cyongereza no mu kinyarwanda hemezwa rero ko cyasohoka mu cyongereza cyane cyane ko n'abantu bazaza kwigisha muri yubire mu byukuri n'abambasaderi b'ubu butumwa bazakenera abenshi bavuga icyongereza dukeneye ko ubu butumwa burenga u Rwanda bukarenga n'umugabane wa Afrika ugasanga bene wacu hanze mu bihugu bitandukanye ariko gahunda irahari Imana idushoboje ko cyashyirwa no mu gifaransa ndetse no mu kinyarwanda kugira ngo n'abanyarwanda bacyumve gusa ururimi rukoreshwa cyangwa se icyongereza na style cyanditswemo ntabwo ari ururimi ruri ntabwo ari icyongereza kiri complique n'umu francophone yagisoma akacyumva mu gihe ategereje kopiye hanyuma ikindi nabajijwe ni cover book cover amafoto yatoranijwe kujyaho hariho apostle intumwa Dr Paul Gitwaza hariho madame we yego twashyizeho madame we ariko mu byukuri ahagarariye abadamu guhabwa ijwi guhabwa munabibonye ndaza kubaha kopi murebe usibye umwana uriho ariko abantu bose bariho bafite micro ni igiterane gihuza abantu bakumva bagahabwa ubutumwa ariko tukanifuza cyangwa se tugategereza ko babona icyizere cyo gusubiramo ubwo butumwa it's a prophetic image in the sense that mu buryo tuvuga ngo ubu butumwa ntabwo twifuza ko busigara aho abantu babicaye ahubwo babe ijwi ry'ubwo butumwa mu bice bitandukanye aho bisanga aho bari ubijwi ry'ubutumwa bwo guhagurutsa Afrika mu itorero uyoboye ubijwi ryo guhagurutsa Afrika
mu bucuruzi ukora uhagurutse ubucuruzi bwawe ariko ubucuruzi bwawe burenga u Rwanda bube ubucuruzi bwo ku mugabane nimba ari uburezi ikigo cy'amashuri ufite kirenge Kigali ufungure ama branch cyangwa se ishuri ryawe rirenge Kigali ribarizwe mu turere dutandukanye tw'igihugu ishuri ryawe rirenga u Rwanda rijye mu bice bitandukanye by'uyu mugabane ari kubijwe ubutumwa bumvise nawe ubutware dushyiraho rero uyu mubyeyi kugira ngo agaragaze ko ubutumwa bwa Afrika haguruka si ubw'abagabo gusa cyangwa igitsina gabo gusa n'ubw'abadamu kandi turashaka ko ari abanyarwanda kazi ari abanyafrika kazi bahaguruke nabo muri izo mbaraga bahaguruke nabo ijwi ryabo ryumvikane mu guhindura umugabane wa Afrika harimo umukozi w'Imana benshi muramuzi Reverend Dr. Antoine Rutayisire Antoine Rutayisire usibye kuba umwe mu nshuti za Zion Temple Authentic Word Ministries Antoine Rutayisire ahagarariye abavugabutumwa batandukanye bigishije muri iki giterane ndetse yari no muri Afrika haguruka ya mbere yabaye yari arimo Afrika haguruka ya mbere yabaye habayemo ibikorwa by'ubumwe n'ubwiyunge kwihana gusabana imbabazi kubabarira gusengera u Rwanda nk'uko Robert yabivuze mu myaka ya mbere ubutumwa bwari bushingiye mu kunga imitima y'abantu n'Imana n'abantu kubandi Antoine Rutayisire rero Reverend yari ahari ari mu bagize uruhare muri ibyo biterane bya mbere ndetse n'ubu agikomeje kuza n'ubu azigisha mu giterane Afrika haguruka cy'uyu mwaka ahagarariye aba speaker ariko we navuga ko nawe twatangiranye Afrika haguruka hanyuma hariho Dr. Philip Binijesu numu Nigerian ahagarariye abanyamahanga batari abanyarwanda bakiriye iri yerekwa kandi babavuga butumwa bagiye badusura ariko nabo bafite ibikorwa bitandukanye bisunika umugabane wa Afrika n'abanyafrika guhaguruka hariho rero ni foto y'umwana iyi foto y'umwana ni ikimenyetso cy'ejo hazaza ni ndoto za future ni projection yo kuvuga ngo ubu butumwa si ubw'abantu bakuru gusa ndetse nabaza gukurikira izi nkuru zivuye muri press conference bumve ko Afrika haguruka ubutumwa bwayo butagomba kugarukira ku bantu bakuru ahubwo tugomba gutekereza no ku rubyiruko abana abo tubyara urubyiruko abo turera tubatoze gutekereza patriotically bakunda ibihugu byabo ariko bakunde n'umugabane wa Afrika hanyuma ndumva ari ibyo ubuhanuzi yes wakoze cyane kubaza icyo kibazo ukijyanye n'ubuhanuzi abakurikira igiterane cya Afrika haguruka mwarabibonye ko ku munsi wa nyuma w'igiterane akenshi aposto akunda gusengera Afrika ariko buriya nta nubwo bikorwa mu giterane gusa buriya iyi giterane kirimo kuba yewe na mbere y'igiterane reka wenda nsubira inyuma gato Authentic Word Ministries and Temple Celebration Center imwe mu nkingi zayo ni ugusenga ni intercession gusenga ni umurimo w'itorero za Zion Temple tugira igicaniro cy'amasaha 24 tugira abantu basengera igihugu amasaha 24 basengera umugabane amasaha 24 basengera ibazo bitandukanye ariko uwo murongo wo gusenga uhoraho rero iyo bigeze ku mwihariko wa Afrika haguruka y'igiterane kirimo kuba kirimo no gutegurwa hari igicaniro hari amasengesho abariho aba asengera umugabane wa Afrika asengera abanyafrika asengera ibibazo bitandukanye abanyafrika bahura nabyo ntabwo higishwa gusa ubutumwa buhagurutsa imyumvire y'abanyafrika ariko ubwo butumwa bunaherekezwa n'amasengesho y'abantu baba bamaze iminsi batarya batanywa basengera igihugu basengera n'umugabane birumvikana rero ko iyo hari uwo mwuka wo gusenga no guhamagara Imana birumvikana ko hari ijambo Imana yavuga binyuze mu bakozi bayo batandukanye kugira ngo rihe abantu ibitekerezo by'ejo hazaza ndimo kugerageza kubivuga ariko ubuhanuzi turabimenyere ko apotre avuga ubuhanuzi igiterane kirangira ariko iyo ukurikiye n'inyigisho zose uko ziba zatambutse mu cyumweru abakurikira neza hari ubuhanuzi bugenda buvugwa n'intekerezo zigenda zivugwa n'abavuga butumwa batandukanye gusa umunsi wa closing hari rwa apotre abijyamo mu buryo bwimbitse bimwe rero mu bintu byagiye bivugwa
mu myaka ishize ndetse n'ubu bishobora kuzagaruka nuko Imana nifuriza ko uyu mugabane usubizwa agaciro kawo nkuko wari ugafite mu gihe cya Eden. Ndavuga muri make kuko tuvuze ubuhanuzi byaba byinshi cyane byagiye bivugwa, ariko izo nyigisho zirahari kuri YouTube, hari ibyavuzwe byanasohoye, hari n'ibyo tugitegereje. Imana rero irifuza gusubiza Afrika agaciro kayo. Imana irifuriza Abanyafurika kunezererwa ubutunzi bwabo, kandi mu bihe bizaza Imana irifuza ko Abanyafurika batera imbere bakagira ubuyobozi bwiza, ubuyobozi bubifuriza neza, bubatekerereza neza, bubategurira neza, ndetse ko Imana ishishikajwe no kuzamura Abanyafurika ikabongera ubumenyi, wisdom, ubwenge, ko Abanyafurika nabo bakomera kuko Abanyafurika nabo bashoboye. Byagiye bivugwa kenshi n'abatari Abanyafurika ko ngo Afurika ari umugabane w'umwijima, the dark continent, ariko ntabwo ari bwo butumwa Imana twebwe iduha. Iratubwira ko icyo ari igihe cy'Abanyafurika guhaguruka byonyine, n'ijambo ngo Munyafurika haguruka, haguruka urabagirane. Iryo jambo naryo ubwaryo ni ijambo ry'ubuhanuzi kuribwira umuntu ufite ibibazo by'imibereho, ariko amubwira ngo Imana iravuze ngo haguruka urabagirane. Rero ubuhanuzi burimo, yego, ariko si bwose kuko bwinshi buri hanze ku mbuga zitandukanye ko bwagiye buvugwa, ariko hari n'ibindi bivugwa. Ndetse no mu giterane turatekereza ko Imana hari ibindi izakomeza kutubwira. Kandi iyo ubuhanuzi busohoye, akenshi abantu batinda ku buhanuzi, ariko ubundi ubuhanuzi burakorwa. We work out the prophecy. Yeah, Imana ibahe umugisha. Murakoze. Summit ubundi uko kugira ngo byumvikane, ndasobanura uko igiterane kimeze. Hazaba haba inyigisho mu gitondo saa tatu kugera saa saba, inyigisho mu matsinda atandukanye uko twabivuze. Itsinda rizaba rikurikira inyigisho ku burezi, bazaba bari UNK, ku idini bazaba bari muri Anglican, kuri idini zaba bari muri Zion Temple, ku muryango bari muri Anglican, hanyuma kuri business bari muri Four Square, abanyamasengesho bari muri Calvary. Summit rero ni inyigisho ubundi tumenyereye mu iterane ko haba ivugabutumwa. Ivugabutumwa riza n'ububyutse, ariko atari kwiga inyigisho z'abantu bafata note bakabaza ibibazo bagasobanuza, noneho bakahavana yenda n'umukoro. Inyigisho rero zo twise Summit nicyo zigamije. Ni ukuvuga ngo haenda kandi background cyangwa se ishusho y'ibintu. Iyo urebye ku musozi w'idini ifashe ijanisha, bavuga ko ku mugabane wa Afurika abakristo barenga bari hafi ya 50%. Igice cya Afurika kirimo abayitimu Islam kinini. None umuntu yakwibaza se habaye ivuga butumwa, niba twemera ivuga butumwa, umukristo akabwiriza undi muntu utari umukristo, ni ukuvuga ngo Afurika twayibwiriza yose. Ariko ni iki gituma ibyo bintu bitagerwaho? Ahari abakora ako kazi si uko twaba tutagakora neza. Nshatse nagarukira inyigisho ku musozi w'idini zigamije kwigisha abakorera kuri uwo musozi, abapasiteri, abayoboye za minisiteri, abavugabutumwa, abo bapotre, abayoboye amashuri ya Bibiliya, kugira ngo habeho ivugabutumwa, habeho kwigisha abantu mu matorero mu buryo buri authentic doctrine y'ukuri, kugira ngo itorero rigire impact, rigire uburyo rihindura ubuzima bw'abantu. Aho ni ku musozi w'idini. Twumve rero ko ntabwo ari ukujya kubabwiriza, kuko abenshi baba barimo abari n'abapasiteri. Nayo mpamvu atari igiterane cy'ububyutse mu gitondo. Ndagaruka ku kiri icyo kintu cya Summit. Hanyuma ugakomeza ukajya ku musozi w'umuryango. Ubundi umusozi w'idini niho ibintu byose bisa naho bishibuka. Ni umuntu byose tubyigira kuri uwo musozi tukabijyana hirya no hino.
nkuba nkuko ijambo ry'Imana rivuga turi umunyu w'isi turi umucyo nkuba ngo bituruka ku musozi w'idini tukajyana mu mucyo tukajyana mu munyu mu misozi itandukanye tugiye ku musozi w'umuryango kubaka imiryango dukurikije indangagaciro za Gikristo twifashishije indangagaciro za Gikristo nanone hazaba hariho muri izo summit kuganira umuryango usobanuye iki inshingano zacu ni izihe kubagize umuryango umuryango ubundi traditionally no haba hari umubyeyi w'umugabo umubyeyi w'umumama abana abo bavindi imwe umuryango mugari yenda aho abafite bagiriwe ubuntu bafite basekuru bafite uwo muryango umuryango ubundi usobanuye iki umuryango ni gahunda y'Imana umuntu ntabwo yisanga mu muryango par hasard cyangwa mu buryo bwa nimanuka haba hari impamvu abari muri uwo muryango urimo ararerwa hari icyo usabwa hari n'icyo utanga mu muryango Bibiliya isobanura neza izo nyigisho rero zizaba zihari nanone tuvuze kuri summit twiga abantu basobanukirwa basobanuza babaza ibibazo twumva agaciro ko kubaka umuryango ushingiye ku ndangagaciro za Gikristo umuryango ni design ni ikintu cyashyizweho n'Imana ariko nagira ngo yenda aho tugira ngo twumve neza icyo izo nyigisho ziba zigamije gukumira naho umuryango ugeze ku munsi wa none iterambere ryitwa iterambere riragenda riza risenya umuryango aho iyo umuryango twari tuzi cyangwa uwo Bibiliya itwigisha uwo ariwo iryo terambere riza ributesha agaciro ritesha agaciro gushaka no kumugabo n'umugore ritesha agaciro kurerwa ku nshingano zabo mu kurera umwana kurera abana ritesha agaciro ibintu byinshi cyane bijyanye no kurera no kubungabunga umuryango kugira ngo havukemo abantu bazima ikibi cyabyo nanone nta tutakirengagije nanone usibye mu idini no mu muryango aho tuvuka benshi yenda twese iyo umuntu yagize uburere bubi birakurikirana turabizi bikurikirana umuntu uburyo azabaho ndetse n'uburyo yitwara no kuvuga ngo aba bazakorera ku musozi wa business w'idini n'indi misozi y'uburezi n'ibindi iyo mu muryango batahawe ibyo bagomba guhabwa batarezwe neza muri make bavamo abantu batuzuye bavamo abantu bakora ibintu mu buryo butandukanye nuko bagombye kubikora kuko ngo haba humvikanishwa inyigisho zijyanye nuko umuryango ukwiriye kumeza ni ibintu abantu dukwiriye guhugukirwamo kandi tukamenya n'ibirwanya n'imbaraga zirwanya umuryango nanone dukomeje umusozi w'uburezi uburezi dusangamo ubumenyi ariko nanone hari ibibazo bihari mu burezi bya bintu twavugaga biduhiga bisa n'ibizana n'iterambere bisenya umuryango byangiza urubyiruko akenshi biza binyuze mu burezi ntihaboneka ubwenge ariko ijambo uburezi ni ijambo riremereye cyane niwo ngo biha isura cyangwa ishepinga umuntu uwo ari we imitekerereze ibyo azi gukora uburyo abikora indangagaciro ibyo kirazira kuri we ibyo yagomba kwirinda nawe bikamuvanamo umuntu wuzuye nanone muri izo nkuko ngo muri iyo summit haba hari kwigisha uburezi bwiza n'uburezi bujyana n'indangagaciro uburezi burimo indangagaciro indangagaciro nta handi tuzivoma ni mu Bukristo ni mu ijambo ry'Imana muri make summit ni muri ubwo buryo tuba dusesengura tuba dufite abigisha beza bakigisha akabaho kubaza ibibazo murazi iyo umuntu ari mu giterane avuga ubutumwa ntabwo bamubaza ibibazo avuga ubutumwa bw'ububyutse ariko ntabwo haba igihe cyo kubaza ibibazo ngo umuntu amusubize inyuma atari ahantu bavuze gutya washatse gusobanura iki aba ari umwanya rero aho abantu biga batuje bagasobanukirwa ndetse kugira ngo byumvikane neza hakavamo n'umukoro turize tugiye gukora iki ibi bintu byo twize twabishyira mu ngiro gute noneho kuri iyi myaka 25 abantu babiyose ati se ibi twabishyize mu ngiro ariko aha ngaha byarakoze aha byagenda gute nanone hakaba reflection
bifuje ko gisanisha na yego holistic approach ari no bavuze ati Afrika haguruka way forward cyangwa iradusigira ni haguruka bigende gute icya mbere ni iterambere rya Afrika. Afrika ngaha twese ntabwo twirengagije amateka ya Afrika n'ibirimo n'amakuru twumva umunsi kuwundi agaciro k'abanyafrika. Afrika nubwo tuvuga ngo turakize ku mutungo kamere, imibare n'ubushakashatsi bugaragaza ko Afrika iyo igifite ubutaka bunini cyane bushobora kweramo ibiribwa, ishobora kugaburira n'isi. Ibihugu bimwe bya Afrika bavuga ko ibihugu nka bibiri bishobora gutanga umusaruro ushobora gutanga ibiryo ku isi, ariko tukanga tukaba bakene nuko ngo cyane cyane bigana icyambere ko tutafite ubumenyi bwo kubyaza umusaruro umutungo ga kamere wacu. Ikindi cya kabiri gukandamizwa byahereye kera igihe cy'ubukoroni kugeza n'ubu aho usanga ibihugu bidafite uburenganzira ku mutungo wabo, badashobora gukora ibyo byumva ko aribyo bikwiye byo bagomba gukora. Afrika haguruka rero izatuganira tuganisha aho ngaho, aho tugomba gufata inshingano zacu, ahubwo tugomba guharanira ibyacu nk'Abanyafurika tukabihagararamo neza, tukubaka ubushobozi bwo gushobora kubyaza umusaruro umutungo wa Afrika ubwo n'abana b'Abanyafurika. Ni nayo mpamvu harimo ya element ya diaspora, aho bagiye bakiga iby'ubuhinzi, bakiga ikoranabuhanga, kubigarura bikagirira akamaro Abanyafurika, ibintu bigatangira gukorerwa muri Afurika hakaboneka utuzi mu Banyafurika, kuko Afurika yagaragaye nk'ikiza ibindi bihugu yo igakomeza gukena. Ibyo biterwa n'iki? Niba ijambo ry'Imana ritubwira ngo twese twaremwe kimwe, turuzuye, turi abantu bafite ubwenge nka bo mu mashuri, tujyayo tukiga tukabarusha, turabarusha tukabona amanota meza, ariko birapfira hehe? Icyo ni ikibazo kigaruka cyane cyane mu nyigisho za Afrika haguruka, kandi ni nayo ntego kugira ngo abariho tuganisha Afrika. Ni ukuvuga ngo n'ubuzima bw'Abanyafurika, kwakira inshingano zacu nk'Abanyafurika. Murazi abanyabwenge b'Abanyafurika bakorera hanze y'umugabane wa Afrika kubera gutakaza icyizere umugabane wabo, bumva nta mahirwe ahari, bumva batamererwa neza. Ariko ibyo nyine ntabwo ibyo ni Afrika haguruka n'ibyigamije kugira ngo isubize inyuma, to reverse it, kuko ngo gusubiza inyuma abantu bumve ko Afrika hari ibyiringiro, ubonye ubumenyi wungutse ikintu yumve ko yakigarura agikoresha kubaka umugabane wa Afrika. So holistically ni ukuvuga ngo turareba ubuzima bw'Umunyafurika, imibereho ye mu muryango, mu myizerere ye, uko akora business, mu myidagaduro. Turabizi abakinnyi b'Abanyafurika bakina mu maclub akomeye cyane, ndetse ntabwo ari amaclub, bakinira n'ibihugu. Ugasanga igihugu nka France gifite abirabura aribo bagize equipe nationale, ariko wagaruka ugasanga no France ijyanye igikombe cy'isi, ahangaha ntacyo bitunagerayo no hafi ya finals. Aho umuntu akibaza se ikibazo kiri hehe? Niba ngo no guha agaciro impano zacu no kuziteza imbere, byose ibyo byose bikubiye muri Afrika haguruka n'icyerekezo cyayo. Urakoze. Urakoze Pastor Robert. Pastor Jérôme, bivuze iki kuba Afurika haguruka noneho ibi birakorerwa muri ayo matorero kandi atandukanye ndetse na New York, bivuze iki mu biro ya Kristo mu Rwanda? Ya murakoze. Mu by'ukuri iyerekwa cyangwa se umugambi w'Imana wo guhagurutsa Afurika ntabwo ari uw'itorero rimwe, ahubwo n'uwo umubiri wa Kristo. Kandi umubiri wa Kristo ugizwe n'amatorero yose ya Kristo amwemera nk'umwami n'umukiza we. Ni muri urwo rwego rero Afurika haguruka igenda yaguka. Iraguka gute? Mwabyumvise ko uretse n'amatorero yarenze ibihugu n'imigabane, byayerekwa
rimwe abanyafrika yepfo bararihawe muri Ethiopia bararyakira ariko reka mvuge by'umwihariko kubijyanye n'umubiri wa Kristo iki ni ikimenyetso gihamya yuko Afrika haguruka buri wese yumva ko ari iyi iyi ni ownership kumva kuko intego zayo ziratureba twese nk'umubiri wa Kristo ica kabiri iyo habayeho ubufatanye ubumwe n'imbaraga twese turijwe ariko iyo duhuje ijambo ry'Imana turi ngo babiri iyo bahuje umutima ijuru rirakinguka kandi ababiri baruta umwe kuri twebwe rero kuba imiryango ikingutse amatorero yandi duhuje kwizera ndetse n'umusozi wa education mufite ko muri Yelka ariho tuzakorera nuko aho ari ku musozi koko w'uburezi rero ndumva Afrika haguruka igenda ifata indi ntera kuri twebwe n'icyo bisobanuye ica kabiri nuko abanyafrika by'umwihariko itorero umubiri wa Kristo wumva neza kuko iyi ari inshingano n'umugambi w'Imana ni inshingano niyerekwa ku banyafrika by'umwihariko umubiri wa Kristo ari ryo torero muri rusange murakoze.